Nongeye kubasuhuza kandi muraho, nimugire amahoro. Njye muvugana ni Bidihe TV, inshuti yanyu. Aka kanya rero nje kubasubiza cyangwa se nje kuza kubamara impungenge kugira ngo mbasubize cya kibazo mwari mwambajije ubushize. Hari uwambajije ngo ushaka kumenya uko telefone cyangwa nimero yawe bayumviriza wakora iki? Ese baramutse bakumviriza ukabimenya wabikuramo gute? Nicyo kinzanye aka kanya rero, nje kukwereka icyo ushobora gukora kugira ngo umenye niba telefone cyangwa se nomero yawe bayumviriza, umenye icyo ushobora kuba ukora, umenye na nimero zikumviriza, hanyuma nusanga banakumviriza ubikuremo kugira ngo ube safe. Aka kanya rero tutizimbye mu magambo, ndagira ngo tubitangire aka kanya, urafata telefone yawe none aha ngaha ujye muri aho bita phone, aho bahamagarira, ukandemo wandike *#, wandike 21, wandike #, nurangiza ukande yes, utegereze urebe. Ngira ngo ibyo badusubiza ni ibi ngibi uri kubireba, call forwarding. Urabona yuko aha hose bandika not forward, not forward, not forward, not forward na message not forward. Reka turebe no kuri simukadi yindi ya kabiri. *#21#, kande yes kuri nomero, urebe niba bakumviriza. Ngira ngo n'iyi ngiyi murabona yuko not forward, not forward. Wowe rero ku yawe ubwo niba hari ukumviriza, nimero zose zikumviriza urahita uzibona aha ngaha, hanyuma ubwo ngubwo uhita utangira guhangana nazo. Reka nguhe umuti rero, niba wowe uri kureba iki kiganiro aka kanya usanze bakumviriza, ni iki wakora kugira ngo uzikureho? Urafata telefone yawe nanone ukande #, wandike 002#, nurangiza ukande yes, nurangiza urakanda yes kuri simukadi ushaka, ubundi urahita ubona ko basibye nimero z'abantu bose babashaga kukumviriza. Guys rero ntagire umuntu uzakumviriza kandi maje kuguha amakuru y'uko ugomba kubigenza. Ndagira ngo niba iki kiganiro wakirebye ukakirangiza, ujye muri comment wandike ikindi kibazo wibaza nazagusobanurira, kandi niba wagikunze ukande kuri subscribe. Murakoze cyane, mugire umunsi mwiza.